Amakuru y'urupfu rwa Oliver bikekwa ko ngo yaba yivuganywe n'umugabo we yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane. Aho ibi byabereye mu mudugudu w'ubusabane mu kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara. Barabwiriza poste nyirurugo Oliver yakodeshagamo n'umugabo we ubwo twahageraga yabanje kujya kutwerekaho nyakwigendera yaratuye n'umugabo we anashimangira ko uyu mugabo ari ushobora kuba yihekuye ngo kubera yuko bidashoboka ko Oliver yari kwimanika mu nzu aho yagize ati araza maze kuraza aramubwira ati ngwino asanga yishiranye nawe amubwira ati rwose ati yiyahuye yawetisi ati ngiyewe nagiye kuri toilet ngiye kuza nsanga yahuye nose amaze kwihura ku cyo bwawe wahishe umukuramo mbere kabari batuje bakaza we nose ibintu ziri hehe abarayibuze uco kora ngo ni igitenge akoresheje I'm going to go to the house. You're not going to be able to do it. Sibaho bo ngo mzusengira abatonye turanye munyamuneka muze tuje dutabaje kwa pazi yo ko bimeze turahagera kiyagira nahageze nsanga nahasanze munyikuze umudugudu ya ahari arimo gutabaza inzego z'umutekano mukanya bwo abanyeri barahagera amazi kwagera mukanya polisi ne birahageze n'ubundi wari barahagera ariko ngo nange twari twinjira hariya mu nzu usanga bo Patrick aricaye muri saro uwo mudamu we Oliver aryamye ku gitanda aho amwe barara yamwoshe n'ibitenge nuko nibwo maje se Patrick muzukuri kuki ibi bintu byabaye ntutubwire ubwo tukabwirwa n'umuturanyi wa handi Emir uturuka kuri kuyo rwabwiye ngo rwose njyewe ngo Emir niryo zina ryanjye mu kanya nibona bwiye none se Patrick ubwo turamubaza nabo banyirundo bate se Patrick dusobanuye muzukuri Oliver yahuye ati atumba rero muzukuri njyewe ati nagiye kuri toilette ngiye kuri toilette nsanga amazi kwiyahura ubwo ubwo police raho na police baramubaje ati ariko watubyize ukuri nose ubwo kuri toilette usanze yiyahuye kuki utatabaje abatoreke unamurekemo twe none abashinzwe gutekana bazamo mukuremo ngo yango njyewe nase mukura muti nishoka urumva baramubajije bo atirero turi kuvyuma neza muko mukanya ubwo abaribu itangira iperereza hamwe na police nibo bakomeje kubaza babaza ko bamubaza uko byagenze ubwo umuntu mukuru ukurikije Oliver yiyahuye cyangwa yishwe utuko nkurikije no nabari kwa babibonye yishwe nawe yize yahuye kuko uko we yigezaga yerekana ibi cyo amunigishije kindi cha kabiri ni yahamagaje abaturage tinyaburika muze murebe ko Oliver yahuye bamubone kuko Oliver abaturage basanze bose yaryamye yanakomeje adusobanurira ko uyu muryango wari usanzwe ubanye neza ngo ariko icyaba cyateye agatotsi uyu mugabo bitumye yicira umugore nawe agafata umwanzuro wo kwikataguza urwembe atazi icyabimuteye bo mu by'ukuri bari bamanye neza ku buryo rwose natwe byadutangaje kubera ko mu cumweru cyashize ku cumweru Oliver n'umugabo we Patrick yaje kumwereka umuryango we avuga ati muzukuri sengira umusore bunashatse umugore nanjye nayo impape nani mpari aho ngaho natwara muherekeje baratwakira maze kutwakira turataha kandi kiri cyakabiri babahanga se nizi numva bari barwana shaka batongana bari bamaze igihe kimwe n'iki bakodesha wawe bo urebye wamaje kodesha wanje ni witwa Oliver we ramaze nk'umwaka ariko undi we yaje nyuma ariko none ko kubana kwabo babana na mezane kuko Oliver yakodeshaga abasanga umugabo ngo babane.
we akimara kubona ko nyine ucyacha mufashe yakoze trick afata urwembe arikeba arikeba rwose arikeba noneho bari batese ibyuko ni ibiki maze kwikaba arasarava maze kuva bati ntacho baraje kukuvuza urumva noneho ngiye nkurikije rero cyakoze niki cyashakinega kamere umugore we ratwite rafite indi amezi atandatu kuba ya yakoze rwa bugome kaba yamwishe nimba ya bamuhana ibiha igikiraho yarukiremereye cyahanishwe rwose yakoze cyahakinega kamere umwe mu baturage watabaje bwangu nawe akajya guhuruza nyiri iyi nzu ashimangira ko uyu muryango warubanye neza ngakaba yatunguwe n'ibyabaye muri uyu muryango uko namenye urupfu rwa Oliver nubundi mu busanzwe nari nshindiye inshuti y'umuryango muri rusange bayi barubatse hagati ya Patrick na Oliver ubwo na hari mu masaa sita n'iminota 46 nkuko nubundi nabibwiye inzego z'umutekano hari saa sita n'iminota 46 numva telefone yanjye irasonye umuhungu arahamamagara arambwi numva afite igihunga cyinshi arambwira ati tabara mu rugo ati Oliver ariyahuye nahubwiye nese bimeze biki telefone ye ibirakubye hashize nk'iminota nk'ibiri nanone arongera arahamagara akibanguka mani kibanguka untabare Oliver ariyahuye ubwo ngubwo mba ntambutse ntarwambaye bashyizemo agakote nshyiramo inza nirukanka n'amakamambiri ndaza ngeza ahangaha sunitse urugi sanga rurakinguye ndebye mbona umukobwa aryamye agaramye ku buriri undi ari kumuhungisa ntabwo ndi Patrick bigenze bite ngo nsohotse ngo ngiye kuri toilette ngo nsanga umuntu ngo ariyahuye ntabwo ndi Patrick ku muntu iyo yiyahuye nta muntu bavuga ko nta muntu umukoraho nta muntu bigenze bite ati ngiye numvaga yuko akiri muzima ati narindi kumumanura ngo mutabare ati niyo mpamvu tahubwo mfasha duhungiza ngiyewe namaze kubyumva gutyo bita nsohoka nirukanka nkomangira abaturanyi abaturanyi barabyuka duhamagara n'inzego z'umutekano wibanze barahagera duhamagara n'umukuru w'umudugudu nawe arahagera bahamagara na polisi nayo birahageze ubwo ngubwo natwe nyine dukomeza dutabaza nyine dutabaza abandi ba izindi nshuti n'abavandimwe nk'inshuti y'umuryango bari basanzwe babanye bate nta kibazo narimbiziho nta kibazo narimbaziho nta kibazo bari bafitanye nta kibazo bari bafitanye kuko no ku cyumweru twari twamujyanye muri famiye y'umuhungu kumwerekana tumwerekana inshuti n'abavandimwe hano haruguruka hano hafi katabara ku musigiti twari twamujyanye kwa nyina wabo n'uw'umuhungu kumwerekana nyine n'umusaza yari ahari n'inshuti turaho twagiye kumwerekana umugeni nyine hari impamvu runaka ukeka yaba yatumye Patrick yihekura ntayo ndi gukeka ari igihe umugabo dushobora kuryama tugapfa akantu kandi katoroshye nkakambwira ati ni mbyuke nkanga kubyuka nyine akahita ashaka kunkurura nabi nyine ariko kubera ko umuntu utwite abafite umutima woroshye uba ushaka kumutwara neza kubera ko yari afite n'inda nkuru umutima waratangiye gutera wenda nimba yanafashe gutya gatoya umutima ashaka kuhita wahise utera nabi nyine nawe kubwe ndi kubona atabikoze kubw'ubugome kuko bari babanye neza pe ubwo twakoraga iyi nkuru uyu mugabo bikekwa ko ari we wiyiciye umugore yari yamaze gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha ribu nyuma yo kujya kuvuzwa nawe umurambo wa nyakwigendera abaturage bavuga ko bashenguwe n'urupfu rwe dore ko ngo yapfanye inda y'amezi atandatu ukaba ari wajyanwe ku bitaro bya polisi Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa hamenyekane nimba koko uyu mugabo we ari we waba wamwiyiciye cyangwa se yaba yazize urundi rupfu rusanzwe BTN TV mu mudugudu w'ubusabane mu kagari ka Katabara mu murenge wa Kimisagara ho mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valensi papa.